Birababaza mu buzima. Uzi kuba witeguye ikintu, warangiza shahu ukagenda uzi ngo bagiye kubaha ibishyimbo, ngo babahe ngo wenda ni n'amasaka, wenda mujye mwinywera n'urwagwa. Ariko da, wenda reka rwe k'urwagwa, bavuga ngo umutobororo narwo tugereho barutwime cyane, arababaye. Nawe se ngo mitobororo? Reka da. Reka, imitobororo ni iy'abana, ntukanywe imitobororo. Wowe w'igisaza wuzuguruje ugenda n'ufite n'abakwe. Nta by'imitobororo mwa bahungu. Njye nagiye mu nama kwa Gakwani, ndikumva abizi ko bari batumije inama, bavuga ngo inama y'umudugudu. Ubwo tugereyo nyine, urumva ngiye imbere nyine kugira ngo nibacishaho ikayi yo kwiyandika, uhite wiyandika mbere. Mpite niyandika mbere nk'umuntu nyine ugiye guhabwa inkunga nyine, kuko bari bavuze ko Nakuzi mu bintu byose wowe ntuzashyira mbere, shyira mbere. Abayishyize ko bari butange inkunga. Ngiye kumva mudugudu ngo twakoze ibarura ngo ry'abantu badafite Cyangwa amabogisi. N'igitifu, iyo nama se yabereye ku murenge? Oya. Eh. Mudugudu niwe wari uyoboye. Ntabwo utajya mu nteko. Abantu ngo batambara ngo amabogisa, ngo bari kugenda babangamira abantu, ngo bigenda byigira bitya, byigira bitya mu mihanda. Ndavuga nti: "Se mudugu, ndashaka ijambo, ibyo bikubangamiye he?" Ubwo uzi impamvu hari abagabo bajyaga mu nteko banuka mu bibuno? Oya. Oya. Ntabwo. Amabyi, umudugudu yaravugaga amabyi. None se ubu ngubu ukuntu ndi umusirimu, ubu najya muri wese nkavamo niheshye? Oya we, aho ujya witabaza. Wowe ntabwo ubizi, ijya gihe uza kunsura. Cyangwa imbere y'iwanjye ko hari Wari kunuka ibyatsi. amabyi mu mabuno. Imbere y'iwanjye hari ibyatsi. Aho uri kuvuga bya bindi bita ibiziragenda. Aya. Ariko ibyo barabiciye. Ibyo barabiciye, ntabwo biciye. Ahubwo iyo nkunga dore uyu nguyu yamugeze. Nyine wumva ukuntu byagenze, ukuntu byarangiye. Yewe naravuze ni iyo nkunga yanyu rero y'izo bogisa nimuyihorere, munyihere ay'iyo bogisi, si ibihumbi bingahe? Muyame ngende n'inywera icupa. Ngo ubwo se ngo nunywa icupa ngo ukagenda ngo rugenda rwigira gutya mu muhanda, ngo urumva utazabangamira? Ndababwira nti ntacyo, iyo bogisa muyihere nabo. Barayimuhaye. Yazanye bogisi ebyiri, ahubwo bari gutanga imwe. Batangaga imwe, ahubwo ubwo nabo yarayibye. Bamuha n'iyanjye. Ubwo rero niba ibogisa yanjye sinabura ayifite. Bivuze ngo n'ubu uracyanuka mu kibuga. Twarazinywereye. N'ubu uracyanuka mu kibuga. Kujya utagira bogisa bivuga kunuka mu kibuga. Humurize wumve, humurize wumve. Se. Ariko reka mubwire, jya umenya ko uri umuntu w'umugabo, urumva genda unukira abantu, ntabwo ibyo bintu ari fresh. Umva manzera, nakurabura akandi kantu. Ejo bundi twanyweye urwagwa, nabo tuyagurishije ibogisi ebyiri. Ibyo tubyihorere. Njye hari igihe njya njya impaka n'abantu, ibintu bikarangira n'ubundi mbatsinze. Uze nagake. Mbonye akantu, aka ni agasaro. Ni akagi. Iri ni iry'inyoni. Nk'iry'inzoka. Ni iry'inyoni. Njye ndabona ariko rimeze nk'iry'igikeri. Oya, iryo ni igikeri. Nimba ari iry'inyoni ngaho. Igikeri gitera mu mazi. Bijya ari iby'agasozi bibaho se? None se igasozi ntihaba ibikeri? Oya, ibikeri biba mu mazi. None se reka mbereke rero, si murimo murangisha impaka se? Si muri kungisha impaka? Ni akamaramaka. Noneho wowe uravuga ko irijya ari iry'iki? Iryo ni iry'inyoni. Ni iry'inkoko. Ni wowe ni iry'iki? Ni iry'inkoko. Noneho rero Inkoko itayegereye hano. Buceceke mbabwire rero ukuntu tugiye kubigenza. Njyewe birangira mbatsinze buri gihe, buri gihe. Asishyira mbere ze n'umuzi. Ndashyira mbere, ariko ibaze. Yagiye yashanutse ngo ariyandika. Kandi kiri kunuka amabyi mu Ariko murabizi ni njyewe uyoboye urugo rw'imiyenzi rwanjye, ruriho inzitiro nziza, hariho ibiti by'imbingo. Mwebwe mwibuke ko imiyenzi yanyu yanagize. Nubwo mfite inzu isakaje amabati abiri, mfite amabati we n'amategura. Amategura Njye se? nateye imbere. Ibyo ngibyo bizanye ute? Ariko ntacyo, ni amategura ariko ni nini. Ariko nanjye mfite inzu y'amabati abiri. Ntacyo, ibyo tubivemo. Ariko iryo ni iry'inyoni. Irigi ni iry'inyoni, siko wavuze? Njye ndabona ari iry'inzoka. Njye ni iry'inkoko. Njye Reka rero mbereke ukuntu tugiye kubyanzura. Naboti ntahekenyeho, niba yemera ko ari inkoko, n'ubundi inkoko ziraribwa, narya igi nyine, nta kibazo, tugira ngo twemere neza. Ariko se usanzemo umurizo w'inzoka mwana? Ikinyabuna. Hekenyaho turebe, ntacyo. Si ureba ntabwo Si iry'inzoka? Si mwangishaga impaka ngo ntabwo ari iry'inzoka? Ni iry'inzoka. Ni iry'iki? Ni iry'inzoka. Reka nkwereke. Aha, Njye urangarukiye. mfite Aha, ukuntu upima inzoka. Mfite ukuntu upima inzoka, mfite ukuntu upima inzoka. Reka mpime Upima ndebe. inzoka se upima Yego, iki? reka mpime ndebe. Upima inzoka. Navuze ko ari iry'inkoko, navuze ko ari n'inzoka. Hekenya turebe. Hekenya. Cyane cyane. Njye ikibazo cyanyu mujya impaka. Njye mujya impaka, mwagiye mwemera mwatugabamo. Bundi nibyo mpfa ntabwo njye. Buriya rero mureke mbabwire, sinzongera no gusangira n'umvamba nawe. Umva manze Umva se. nkubwire. Umva, umva, umva.